Y'akazi. Turakwemera cyane. Abanyamakuru bafatiye. Twimanukira hano kuri Stade Rayon Sports Complex Arena. Ikipe rero ikaba yamaze kuba yakira abakinnyi batanu, ariko batatu bari hejuru muri tribune, babiri nibo bari hano muri teste, bakaba bari muri bariya uriya wo hirya wambaye chasuble y'umweru n'imyenda y'ubururu, bariya babiri uko urimo kubabona. Reka mbazuminge neza ubarebe, abo ngabo bambaye chasuble z'umweru bakaba aribo bashyashya, dore bagendeye rimwe uko ari bane muri rusange. Abataka rero akaba bamaze kuba bagera i Kigali hano mu Nzove rwose, urababona neza 5 kuri 5 nkuko nababwiye yuko nzajya mbahereza ishusho y'umukinnyi yamaze kuba agenda asinya cyangwa se yamaze kuba agera mu myitozo muri rusange. Ariko bano bagabo rwose nabonye harimo umwe uwitwa Lorendi rwose, Lorendi ewana ni umwataka, Raymond Lorendi ni umwataka kuko arimo aragenda rwose ashota no mu izamu, ukabona yuko azabibasha. Azabibasha kabisa niba gerageza kumuha umwanya. Undi rero ni Malik w'umukongomani, akaba atigeze abona umwanya uhagije. Malik w'umukongomani. Abakongomani rero murabizi twagiye twakira abakongomani nka ba Eritiye Nzinga Ruvumbu, abakongomani barimo Erenga Ekanga, abakongomani bagiye babica bigacika barimo Kabange, barimo Kamana Bogota Rabama, yari umukongomani. Abakongomani benshi bagiye baca mu ikipe ya Rayon Sports, twagiye tubona batanga ikinyuranyo cyangwa se bakora ibyananiye abandi muri rusange. Abakinnyi rero babataka bakaba bari mu kibuga, ariko urabona yuko ntago barabasha kwiyentegera mu ikipe muri rusange. Ntabwo barabasha kwiyentegera neza cyane mu ikipe ya Rayon Sports. Dore ngabo bambaye imyenda y'ubururu n'amashozibre y'umweru. Mwanakoze akantu subiza inyuma mwita Sefu Kambanda Roho. Ni kamba? Kambanda Roho. None ibishaka Kambanda Roho arimo guca inshundura hano. Sefu rwose ewana kabisa arimo kugenda aca inshundura aha ngaha. Ndebe ko hari icyo nkora yubonye. Aba bakinnyi kandi baje mu ikipe ya Rayon Sports nuko harimo uri businye, uri burara sinye cyangwa se akazasinya ku munsi w'ejo rwose, akazarara ateretse umukono ku masezerano. Ni byose TV twebwe tuba tuhababereye 5 kuri 5. Narabibabwiye ndababwira nti nzajya mbagererayo byose rero mbibahe 5 kwa 5. Ngira ngo murimo kugenda mubibona neza, abakinnyi bose umwuka ni mwiza, ariko abakinnyi batarimo uwitwa Nsabimana Aimable, ariko twabonye Haji yaje mu myitozo. Amagambo yari amaze iminsi avugwa yuko Haji yivumbuye, abayobozi rero bagerageje kumwegera kugira ngo bamukansoringe tayari rwose, bakaba bagerageje kumuvugisha kugira ngo agaruke aze mu myitozo, ariko uwitwa Nsabimana Aimable we akaba yanze kugira gute, akaba yanze kuza gukora imyitozo muri rusange. Bati iminsi 15 nabahaye yarageze, ati rero ndashaka rekiritoma yanjye 8 mwansigayemo, deni nkaza nanjye nkakora akazi kanyu nkuko nkasabwa, nkuko nkagombwa muri rusange. Nibaha bashya.